Yerusalemu nikagose abantu biwe. Muri abo bantu biwe nawe urimo. Reka gutinya, reka nkubwire ngo hari ibintu bikuzengurutse, hari ibintu bigukikuje, ariko reka nkubwire ngo nyuma y'ibyo bintu hari umugambi w'Imana ku buzima bwawe. Nyuma y'ibyo bintu hari ugutabarwa n'Imana ku buzima bwawe. Nyuma y'ibyo bintu hari ukugirirwa neza n'Uwiteka. Haleluya! Ese iri jambo rishatse kutubwira iki? Ijambo riratubwira ngo abiringiye Uwiteka Imana bameze nk'umusozi Siyoni utabasha kunyeganyezwa. Nshuti yanjye, reka nkubwire ngo nawe hari ibigeragezo uri kunyuramo muri iyi minsi, ukabona bishaka kukunyeganyeza, ukabona bishaka kukugusha hasi, ukabona bishaka ko wicara, ariko reka nkubwire ngo hari utegeka isi, agategeka ijuru, agategeka n'ibirimo byose mu izina rya Yesu. Iri jambo reka rigere ku buzima bwawe, reka rihindure ibyo wabonaga bikomeye, reka risubize ibyifuzo by'umutima wawe. Reka nkubwire ngo nyuma y'iri jambo, nyuma yo kuvuga k'umuntu, hari ubutabazi bw'Imana kandi hari imvugo y'Imana. Reka Imana ikugirire neza biciye muri iri jambo. Wowe udukurikiranye kuri uru rubuga, reka Imana igutabare, reka Imana igusubize, reka Imana igukure mu bintu wabonaga bidasobanutse, reka Imana igukure mu bintu wabonaga bikomeye, reka Imana igukure mu bintu umaze iminsi uri gusengera, bisubizwe mu izina rya Yesu. Reka dusengere iri jambo ry'Imana. Wowe umaze kuryumva, Imana ikugirire neza kandi Imana isubize ibyifuzo byawe. Wowe uri kudukurikirana kuri uru rubuga, Imana iguhe umugisha kandi Imana ikugirire neza. Reka nkubwire ngo hari Imana ishobora byose kandi hari Imana ibasha gukora ibirengeye by'umwana w'umuntu yibwira. Reka dusenge kubwira ijambo kugira ngo Uwiteka akugirire neza. Reka iri jambo rigere ku buzima bwawe, reka iri jambo rigere mu muryango wawe, rihindure ibyo wabonaga byanze guhinduka ku buzima bwawe. Reka Uwiteka Imana aguhuze n'igitangaza cyawe mu izina rya Yesu. Reka Uwiteka Imana aguhuze n'igisubizo cyawe mu izina rya Yesu. Amen. Mana, turagushimye kubw'iri jambo, tugushimiye ubuntu bwawe, tugushimiye imbaraga zawe. Ijambo ryawe riratubwiye ngo nk'uko ugose imisozi y'i Yerusalemu, niko ugose ubwoko bwawe. Reka buri umwe wese wumvishe iri jambo abone impinduka ku buzima bwe. Reka buri umwe wese wumvishe iri jambo ahindurirwe ibihe mu izina rya Yesu. Reka buri umwe wese wumvishe iri jambo, yaba arwaye, akire mu izina rya Yesu. Reka buri umwe wese wumvishe iri jambo, yaba afite ibimugoye, ubimuruhure mu izina rya Yesu. Reka buri umwe wese wumvishe iri jambo abone ubutabazi bwawe, abone imbaraga zawe mu izina rya Yesu. Ukomeze kumugirira neza mu izina rya Yesu. Dusengeye n'uyu muntu uri bufungure iyi videwo. Reka umugisha utanga ugere ku buzima bwe, ibi byiza utanga bimugereho mu izina rya Yesu, nawe asubizwe nawe mu izina rya Yesu. Amen.